Niko Jack, ko bagushinja ngo ufite sida, nibyo koko? Ntabwo njye ibyo bindeba, sibyo? Kubera iki se bitakureba? Kuba wabinshinja utarigeze undongora cyangwa utarigeze umpima, utari mama wambyaye cyangwa data, utari nta n'icyo uri cyo, man. Ariko Jack, wagira ngo nta n'icyo bigutwaye pe. Man, njye nta kintu bintwaye, sibyo? Nose Jack, ni icyo wabwira abantu bakuvuga? Muratuvuga ariko tugatera imbere, bro. Mukomeze muvuge, mushaka uwo Ariko mugati. Ngo bakomeze bagire ute? Mukomeze mwivugire ibyo mushaka, ntabwo muzi isi. Jack, ngo ntabwo bazi iki? Ntabwo muzi isi irikaraga, bro, isi irikaraga. Isi ni nk'uru, ni nk'agakombe ufata ugateruganaga hariya. Ariko Jack, njye mbamo nawe warahuye n'ubuzima bukakaye kabisa. Man, nahuye n'ubuzima bukakaye haha ninjye nta n'umuntu wazanira iseseme, waba uri afandende, bro. Jack, ngo ntabwo yaza agira ute? Ntabwo waza, njye ntabwo waza untera iseseme, man. Nanjye data wanjye yarakirwaniye, ariko ntibabuze kumugambanira ngo bamwice, man. Nose Jack, ko mbona ugiye kurira? Man, mukantera iseseme, bro. Komera Jack, ihangane pe, ihangane. Man, njye ndababaye iyo mbona, man, ibyana by'ibikobwa by'amaheru biza bidusekera, man. Niko siko virata, muri si tugira abantu bangahe? Ubundi muri iyi si tugira abantu babiri, tugira umunyabwenge n'umuhanga. Sikovi, ngo mu Kinyarwanda ngo baca umugani ngo iki? Mu Kinyarwanda baca umugani ngo ubwiza bwahuye no kwisiga. Niyo Sikovi, ni ukubera icyo uciye uwo mugani? Ubu hano hari abantu batari beza kundusha, ahubwo kuko bisiga bakanduta. Sikovi, wowe ukagumana iki? Njye nkagumana ubwiza butariho kwisiga. Uti ngo ariko? Ariko biba bitangaje umuntu iyo yabaye mwiza kubera ko yisize atari mwiza. Niko yisha, ngo nguki? Ahantu uturuka ntabwo hazigera hahinduka. Kubera iki si ubwo? Ntihazigera hahinduka uko wabigenza kose, uko wahihunza kose, uko wahihoza, ntibyahinduka. None se yisha, ni ukubera iki? Urabona umuntu aturuka mu cyaro araje i Kigali, turayifashe, twarayifashe pe, n'abakina filime baranzi. Ariko? Ariko hari abantu batazi ko mvuka nta muri Nyaruguru. None se yisha, abafana bawe bazi ko utahahe? Bazi ko ntahe Nyamirambo, Kicukiro, bamboranya buri wese azi ko ndi uw'i Kigali cyangwa mvuka no mu Biryogo. Ariko? Ariko ntabwo ariko biba bimeze. Uraje ufatishije umujyi, ibyana byiza ni wowe, amafaranga mu turesho tugize gute? Ukumva ko? Ukumva ko ugomba iwanyu ukayibagirwa cyangwa ukayihakana. Ntabwo bikunda, reka. None se yisha, iyo urwariye muri Kigali waranze mu cyaro cy'iwanyu, bigenda bite? Yewe, uzi ukuntu birangira iyo urwaye? Yego. Hano hepfo moto ikagukubita ukajya mu bitaro. Uzi ba abana beza muryana sho? Utambwira ko batagusura nabo se kandi? Bagusura iminsi 2, icyumweru, wenda uzamaramo amezi 3. None se yisha, andi mezi 2 asigaye ninde ugusura? Yandi 2 ni wa wundi mama wawe wihakanye, ni wa wundi papa wawe. Uzasha. Ngo nibo baza? Nibo baza kukurwaza mpaka ukize. Uti ngo cyangwa se? Cyangwa ukarapfa. Harya ngo ninde ukwitaho? Wa muntu wanga kwitaba. Niko mukecuru, ngo nguki? Imbere y'Imana ujyana n'abasore, abasore beza barakurongora. Imbere y'Imana urindaye. Ngo ni imbere y'Imana? Imbere y'Imana urindaye, wihakana. Si ubwo ntabwo uri kumubeshera we? Akabura abana banjye utarindaye, nahakana. Urimo uravugisha ukuri? Imbere y'Imana mvugisha ukuri, uraswerana. Ngiyo ari mu kabari ngo bari gushaka iki? Kugeza saa 6 z'ijoro, saa 7, ubu umaramo iki? Ntabwo buri gushakisha imborere ngo cyure. Ngo bari gushakisha iki? Imborere bumucyure nyine, imuha amafaranga, nicyo gihe umburi bunywere mu gitondo. Ngo uravuze ngo agira ngute? Ni za ryuma baramuswera. Ubwo se umubonaga uri hehe? Nose njye simndinda, simbaswerana nawe. Si ubundi mbwira ko nakwisha umukecuru, mu kabari bakwita ngo iki? Nitwa cunga umuntu. Reka reka, niko bakwita mu kabari? Yego ko cunga umuntu. Nose reka nkubaza, iyo uraye mu kabari uba uri gushakamo iki? Ese urumva narara mu kabari nta mugabo ndi guyiga? Se niko ko mbona warakaye, yakubeshe? Ngaho ivugire rero. Nta muntu uvugira undi. Tesha, ni mu Rwanda turebe ko n'abakobwa murwanaga. Tesha, ngo mubujije kugira ute? Narakubujije kujya unkubita wenyine. Mugiye kujya ugira ute? Ngiye kujya ngukubita. Buriya ngo nguki? Umva. Niko Tesha, ngo agize ute? Urambabaje ariko ugira inshyize baba. Niko Beyonce, tubwire ifoto wari bufotore cyagiye ikagushimisha cyane. Indi foto yari bunshimishe yari ya perezida, ariko byarananiye kuyifata. Wagiye kuyifata sura titira? Cyane, nararize. Njya mbyumva, ariko njye nanze kubyemera tu. Nanjye n'ubu ngubu sindabyumva. Beyonce, abantu bari kutubona kuri kamera bari kugira ni ukubesha, byagenze ngute? Namubonye muri Inyamibwa, yakoze igitaramo Inkuru ya 30. Azamo. None se Biyo, mwari mwemerewe kumufotora? Rwose twari tubyemerewe kumufotora. Ariko Bro, birananira. Yisha, nshaka umukobwa dukundana. Yo, njyewe hano ndi iki? Kirahari. Kivuge. Nyine urebye ntabwo ushobotse, reba nk'amagambo uvuga, ubu turi mu rugo ntiwakwica umuntu. Iyo ntabuvuze ko mba nshobotse, biba byagenze. Harya ngo ushaka kumbwiza ukuri? Ngaho mbwira. Reka nkubwize ukuri, njyewe ndamutse ngiye no kwiteza inda pe, bya bindi bavuga ngo barayiguteye, nacunga agahungu k'imburamukoro k'imbwa ariko keza. Reka reka, imbwa huhu? Huhu. Ariko Ariko keza. Ubwo se waba watekereje? Yaba ari igitekerezo cyanjye cyo kubyara. Ubundi? Ubundi akanyihera umwana. Wamara kubona icyo ushaka maze yambwa ukagira ute? Nkayereka nkamwana, ngaho ngera ugiye ku gasozi ujye kwimukira.